Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi abasuhuje, tugeze ku cyiciro cya gatatu, ku kiganiro cya gatatu cya manifeste y'abahutu. Manifeste y'abahutu mwibuke ko yabayeho kuri bayishyizeho umukono kuri 24 z'ukwezi kwa gatatu mu 1957. Igize isabukuru y'imyaka 63. Nkuko rero nawe basezeranije tuzakora ibiganiro byinshi byerekeranye nayo, nkaba mbikorana na Padiri Fortunatus Rudakemwa. Fortunatus Rudakemwa akaba ari impuguke mu mateka, akaba muri Canada. Fortunatus wiriwe? Mwiriwe bwana Gaspari. Ubushize twamaze gukora ingingo ebyiri ku byerekeye manifeste y'abahutu, ariko warugeze ahantu uvuga uti manifeste y'abahutu yabanjirijwe n'indi nyandiko nayo yitwa Mizopo. Mbese iyo Mizopo yari iki, Fortunatus? Urakoze cyane, ndabisobanura mu kanya bisobanurire abaduteza amatwi, ariko ndagira ngo ngarukiye ku tuntu duto mu kiganiro cy'ubushize hari nasobanuye neza ku byerekeranye n'ubwigenge bwa Afurika. Icyo gitekerezo cyabwo kikaba aricyo cyatumye abakoroni b'Ababiligi mu Rwanda no muri Afurika mbirigi batereka dutangize ya gahunda y'imyaka 10 y'amajyambere. Navugaga rero ko umubirigi wizeraga abandi kurusha abandi, wizeraga abanyafurika kurusha abandi. Uwitwa Van Wing, izina rye nararibonye, muri 1954 yaravugaga ati bo Afurika mbirigi ishobora kwigenga muri 74, hasigaye imyaka 20 nyuma ya 54. Naho urya we izina rye nari narivuze n'ubushize, Van Bilsen, muri 56 yagiraga ati Afurika mbirigi ishobora kwigenga mu myaka 30 mu 1986. Twavuze kenshi shefu Prosperi Bwanakweli watwaraga Akabagari muri teritwari ya Nyanza, hanyuma kubera amakimbirane yagiranaga n'umwami Rudahigwa akimurirwa muri teritwari ya Kibuye. Nuza umuzungu witwa Louis Jaspers yambwiye ko umwami yaje kumurega ku bazungu, abazungu bakavuga bati ntabwo umwami cyadusabye twacyanga, nuko bamwimuye bakamukura mu Kabagari bakamujyana ku Kibuye. Bamujyanye muri teritwari ya Kibuye muri Rusenyi Itabire, shoferi ya Rusenyi Itabire. Rusenyi ni hafi ya Cyangugu, ubwo yari kumbibiza teritwari ya Cyangugu. Mu by'ukuri bamuciriye kure hashoboka. Ubwo rero urakoze kunyibutsa kuko ubundi umwami Rudahigwa yasabaga ko avaho, ko anyagwa akava ku bushefu, ntagire n'indi shoferi bamuha. Abazungu rero bashyira ku munzani bati hagati yo kumwambura burundu reka tumujyane kure. Ubwo niwo mwanzuro wagezweho, bamujyana Rusenyi Itabire. Iyi shoferi yari yagiyemo ubushize ntabwo twayivuze, ni Rusenyi Itabire muri Kibuye. Ariko mbere yuko ashinga raderi yari afite ishyaka ryitwa MPP, Mouvement Populaire Progressiste. Ishyaka rishingiye ku baturage rigamije iterambere, Mouvement Populaire Progressiste. We yumvaga akarengane kariho ku ngoma ya cyami kavaho. Hanyuma rero kuvaho tuganiriye, ikindi kintu naje kumenya kubera gusoma mu bitabo nuko ibyo yavugaga yaranabikoraga muri shoferi ya Kabagari, ku buryo yimuriwe Rusenyi Itabire abaturage bo mu Kabagari baje kwinginga ibwami rwose ngo ntagira hajya agume abatwari. Ibyo yavugaga ntabwo byari amagambo gusa, yabishyiraga no mu bikorwa.
dore ko nk'uko tumaze kubibona nyine mbere yo guhimba raderi yari afite na MPP, Mouvement Progressiste Populaire. ariko wowe w'umushakashatsi Rudakemwa uzarebe n'umushefu witwa Karekezi wari hariya mu Buriza, nawe yari ameze nk'uwo nguwo bwa Nakweli Prosper, kuko bajya bamuvuga ko nawe yari umuntu progressiste cyane. Karekezi Alegisi yari atuye i Kabuye, hariya hari uruganda rw'isukari hagati ya Kigali na Nyacyonga. Nawe turagira icyo tumuvugaho none, nitutagira icyo tumuvugaho none hazaba aho ubutaha, ariko biri hafi. Okay. Noneho rero ubushize twavuze ko ikiswe manifeste y'abahutu mu by'ukuri yari igisubizo cya manifeste y'abatutsi, inyandiko yari yiswe mise au point, n'ubu niko ikitwa. Igisohoka abantu bumvaga ko ari manifeste y'abatutsi, noneho igisubizo kibaye manifeste y'abahutu, mu bitekerereze mu myumvire y'abantu bati ni manifeste ishubije indi. Ariko umuntu wakise manifeste y'abatutsi atabiciye ku ruhande ni Musenyeri Aloyizi Bigirumwami ubwe, mu nyandiko yashyize ahagaragara mu Bubiligi, kuko niho yari ari icyo gihe muri 58, mu kinyamakuru cyitwa Témoignage Chrétien, hari ku itariki ya 5 z'ukwa 9 muri 58. Ubwo rero nibwo yanditse inyandiko yitwa État de la question sur le problème des Batutsi Bahutu Batwa, agira ati uko ibibazo by'abahutu n'abatwa n'abatutsi bimeze. Iyo nyandiko ye, muri iyo nyandiko ni hagira ati abahutu bafite manifeste yabo, abatutsi manifeste yabo, buriya abatwa nabo bazagira iyabo. Ati igihugu kiri gucikamo ibice, nyaboneka abashobora gutabara bose batabare hakiri kare. Ikinshishikaje muri ibyo rero, muri ibi ni ukuvuga ngo manifeste y'abatutsi, ikiswe manifeste y'abahutu cyaje ari igisubizo cyo gusubiza manifeste y'abahutu. Manifeste y'abatutsi. Manifeste y'abatutsi, urakoze. Bo hanyuma rero ntabwo twakomeza dusubira inyuma, birakwiye ko dutera imbere, ariko mu nyandiko zabanjirije izo manifeste zombi ntabwo nakwibagirwa iyo yitwa Albert Maus. Albert Maus yari umushoramari w'umubiligi wabaga i Bujumbura, ku birometero 50 uvuye Bujumbura kuri Tanganyika. Uwo nawe rero akaba yarashyigikiye rwose ko ibibazo by'akarengane biri mu Rwanda no mu Burundi bikemuka. Yandikiye Haruwa, Jean Paul Haruwa, ubwo ndavuga nk'abantu bose bamuzi, muri 56 yamwandikiye ibaruwa amusaba ko ibyo bibazo bikemuka. Hanyuma Haruwa ntiyatinda kumusubiza. Muri 58 Albert Maus ashyiraho hishyirahamwe ry'abantu abazungu n'abanyafurika bagamije kwihutisha ikemuka ry'ibyo bibazo. Yari abikomeyeho cyane. Hanyuma muri 61 igihe ONU yasaga naho iburijemo ibyari byaragezweho kuri 28 z'ukwa mbere, akeka ko ibyo yashakaga bitazagerwaho, ariyahura. Ati akarengane kari ahangaha ntabwo nshobora gukomeza kukabona, sinshobora gukomeza kukareba, sinshobora kukabamo, ariyahura. Yibwiraga ko birangiye, nyamara byari hafi gutungana. Ubwo rero inyandiko zabanjirije manifeste zombi ni nyinshi, ntabwo twazivuga zose. Reka tujye kuri manifeste y'abahutu nyirizina. Ubushize kimwe n'ubu ngubu turakomeza kuvuga manifeste y'abahutu. Manifeste si ijambo ry'ikinyarwanda, ni ijambo ry'igifaransa. Ubushize twavugaga ko risobanura
imigambi n'imigabo. Noneho rero manifeste y'abahutu mu by'ukuri yasohotse yitwa note sur l'aspect social du problème racial indigène. Ni inyito ikomeye, note sur l'aspect social du problème racial indigène. Ni ukuvuga uburyo ikibazo cy'amoko mu Rwanda, indigène nicyo bivuga mu Rwanda, kigaragara mu buzima bwa buri munsi mu mibanire y'abantu n'abandi. Mu by'ukuri iyo nyito ni uko umuntu yayivuga mu Kinyarwanda. Noneho rero twabonye ko manifeste y'abatutsi, nongeye gusubira inyuma mu nyihanganire, ari inyandiko inama nkuru y'igihugu yavanye mu nyandiko ya Louis Gasore, itagize n'icyo ihinduraho, batagize n'icyo bahinduraho. Inyandiko ihakana uko hari ibibazo by'amoko mu Rwanda. Prosper Bwanakweli twakomeje kuvuga, yari mu nama nkuru y'igihugu, ntabwo yashoboraga gutuma iyi nyandiko itambuka kubera ko yarazi ko ibyo bibazo biriho, kandi si we wenyine wabihamyaga. Padiri Stanislas Bushayija yari mu nama nkuru y'igihugu, ntabwo yari gutuma iyo nyandiko itambuka. Iyi nyandiko rero, manifeste y'abatutsi, yateguwe n'intagondwa zari mu nama nkuru y'igihugu. Inama igaterana ku mugaragaro, yamara kurangira izo ntagondwa zigahura, zikikorera ibyazo, zikabyitirira inama nkuru y'igihugu yose. Nuko byagendaga, naho ubundi Prosperi na Bushayija n'abandi batekerezaga nkabo ntabwo bari gutuma inyandiko y'urukozasoni nk'iriya itambuka. ariko Padiri Rudakemwa, umuntu yavuga burya ko maze iminsi ntangaza inyandiko zerekeranye n'ubwoko. Ese umuntu yavuga ko burya koko ibintu bavuga ko abahutu n'abatutsi bahoze bashyamiranye, umuntu ashatse yasa n'ubikerensa, kuko urumva ko hari abatutsi babonaga akarengane, ni nk'uko ubu ngubu naho hari abakabona bakeya ariko bagaceceka hano, uretse ko ab'icyo gihe bo bagiraga ubutwari bwo kubivuga cyane. Yewe hari icyo bita mu gifaransa exception, icyo bita imbuza kurahira. Bose ntabwo bari intagondwa. Abantu bakunda amahoro, abantu bakunda ubwiyunge, abantu bakunda imibanire myiza hagati y'abantu n'abandi, babayeho igihe cyose. Ariko rero intagondwa zigira amahane, zigira umushiha, zigira ubugwagasi ku buryo zitera ibibazo rwose. Abo bantu bakunda imibanire myiza hagati y'abandi, navuze ko ari imbuza kurahira kuko akenshi usanga ari bake, ariko wenda haba hari n'abandi batekereza nkabo bicecekeye. Ikintu cyo kuba icyo bita mu gifaransa modere, iryo jambo modere sinzi ukuntu twarivuga mu Kinyarwanda, ni ikintu gikomeye. Nangiye kuvuga ngo bacisha mu kuri, n'abandi bacisha mu kuri, ariko ni abantu badashamadutse mbese. Ntabwo batsinda akenshi kuko baba bari hagati y'amatsinda abiri y'intagondwa. Ni nko guhagarara udafashe. Intagondwa sinzi ahantu zikura ingufu.
mfashe urugero rwo muri iyi myaka duteye umugongo, kugera muri 1993 nabonaga intagondwa zishobora kuba ari 5 zigafata ifirimbi, zigafata n'amasafuriya, zigafata n'ingoma, nimpamo bavuza induru ukagira ngo n'abantu bageze nko ku 150, kandi ari 5 bari guteza induru gusa. Intagondwa rero n'abantu batera ibibazo buri gihe. Ubwo rero kuba hariho ba Karekezi, kuba hariho ba Bwanakweli, kuba hariho ba Bushayija, ibyo ntabwo bikuraho ikibazo. Hari abandi babarusha ubukana, hari abandi babarusha umubare, badashaka kumva ibitekerezo by'abagira bati ibibazo bikemurwe mu mahoro. Ubwo rero kuvuga ni ugutaruka. Mu nama nkuru y'igihugu Musenyeri Bigirumwami yari yarasabwe kuyijyamo, ariko arabyanga. Ndahamya ariko ko yamenyaga ibiberamo, kuko atawujije abapadiri be kuba abagize inama nkuru y'igihugu. Hari nk'uwari Padiri Deogratias Mbandiwimfura, simvuze ko yavuyemo, gusa ndavuga ko yitabye Imana muri za 70 na kangahe. Deo Mbandiwimfura yari umupadiri, ari mu nama nkuru y'igihugu. Kagame Alex ntabwo yari akeneye kuyijyamo, yari umujyanama wa mbere w'umwami, yari umwiru mukuru, yari umutoza yari umutoza w'igikomangoma ngenerwamurage wa Prince Lucien Ndahindurwa. Ntabwo yari akeneye kujya mu nama nkuru y'igihugu, kandi yabamo nawe ntabwo ari gutuma inyandiko y'urukozasoni nk'iriya itambuka. Abandi bapadiri bakurikiranaga hafi kandi bakabigiramo uruhare vya politiki y'ubwami ni nk'aba Kagiraneza Yohani, ba Ruterandongozi Alexandre, tutagomba kwitirana na Ruterandongozi Justin, nubwo bombi bari Kibungo, n'uwitwa Janvier Murenzi bari barize cyane. Twari tugeze rero ku gatsiko k'intagondwa kateranaga rwihishwa. Inama rusange y'igihugu yarangije kubonana, noneho bagakora ibyo bintu bikitirirwa inama nkuru y'igihugu yose. Ubu rero noneho nibwo ako gatsiko ni kugiye kutubwira ze? Oya, ntabwo ariko ngiye kubatsi, ntabwo tugiye kuganira kuri manifeste y'abahutu. Ariko nuko wenda sinzi ni warabisomye ngo utohoze, ako gatsiko ntiwatubwiramo bake? Yewe abo mbabwiye se ugira ngo ni bake? Abo bapadiri umaze kuvuga mu kanya, ba Murenzi, ba Mbandiwimfura, Mbandiwimfura, Kagiraneza. Abo rero ntabwo bari batandukanye na Padiri Bushayija, kuko Padiri Bushayija we mu nyandiko ze kuko wasangaga nawe ahisa n'abo bashefu twavuze haruguru ba Karekezi na Bwanakweli. Wakomeza noneho ubu ngubu. Waruzi ati abo bapadiri mvuze ntabwo ari bake, ariko nshizemo abandi batari abapadiri, ba Michel Kayihura, ba Mungarurire, ni benshi, baba benshi cyane.